Ibyo rero ni histoire yacu, ntugire ngo none babitangiye. 65, 64 irangira, bagomba kugenda babyigisha abana bato ku ishyiga, babyigisha muri primaire, bagenda batanga dose yoroshye. Niba bakwigisha ko shitani ari mbi, ntabwo babitangira bakubwira dose nini, baguha gato uri umwana, n'ibindi buhoro buhoro. Wenda bakubwira ngo ishobora kukwima ibi, ishobora kukwima ibi, wenda kuzageza aho bakanjogera bazamarikira ku bana babo. Hari uwo twari turi hamwe niga mu Bufaransa i Burayi witwaga Bizimungu, yaje no yarapfuye, yaguye i Nyanza, yari directeur wa ntuza wa BCR. Twari hamwe i Burayi, tuza kuvugana, aza kumbwira ati: "Abatutsi, uzi ukuntu mwari muri nicyo twari baye dute?" Ati: "Uzi ko Kanjogera yahagurukaga ku bana b'Abahutu n'inkota ebyiri?" Namaze se kucyumva, kuki yagomba gushaka abo bana b'Abahutu kubahagurukiraho? Kuki wumva ko agomba kuza gushaka abana b'Abahutu kubahagurukiraho? Yahagurutse atiriwe ahagurukira kuri abana b'Abahutu, kuki agomba no gufata izo nkota ebyiri? Atarega n'ubugome bwanyu. Ndamureba niyo ndagenda nshaka inkota ebyiri. Ndibuka twari muri université y'ahantu hitwa Clermont-Ferrand, we yiga économie, njye nigaga rural and urban planning. Ndazimuzana, nzana utuntuza izi poupées ebyiri, mushyiraho n'intuza, akantu k'agasego ngo bibe nk'intebe ya kinyarwanda. Ni ngaho uhagurukiraho. Aragerageza biramunanira. Ntigerageze hagurukire rwose n'izo nkota zawe kuri abo bantu, biramunanira. None se we ko binaniwe, uri umusore, ubu ndibwira ko Kanjogera ari n'umukecuru, niba ari nyina w'Umusinga, ati: "Ko bikunaniye se?" Ati: "Ariko uzi ko ari byo bajya Ariko urumva ni kubereka ko iyo ideology igiyemo iragenda ikakugira nk'igicucu.